Kenshi na kenshi abakunzi ba filime z'uruhererekane bakunze gutungurwa no kubura abakinnyi ba filime mu buryo budasobanutse cyangwa bakabona impinduka muri izo filime mu buryo usanga butari bwarateganyijwe. Ibi bikunze kubaho ku gitsina gore ari nabo turi bwibandaho cyane cyane mu buryo bwagiye bukoreshwa iyo babaga basamye bari no mu gihe cyo gukina filime. Icyegeranyo cy'uyu munsi turagaruka ku buryo gusama bitunguranye iyo bari gukina filime z'uruhererekane cyangwa seri bikunze kugora abanditsi bazo. Ibiri no mu bituma hahindurwa ibintu byinshi, mbese uburyo gahunda iba yarapanzwe ikorwa rya filime igahinduka ku buryo bugaragara. Mu gihe seri cyangwa filime y'uruhererekane izwi ku izina rya Scandal yari igeze muri sezon yayo ya gatatu ari nako yari gukurikiranwa n'abantu benshi, umukinnyikazi w'ibanze wayo ariwe Kerry Washington yaje gusama umwana we wa mbere mu buzima busanzwe. Ibi rero ntaho byari bihuriye n'ibyo yagombaga gukina kuko mu nkuru y'iyo filime atagombaga kugaragaramo atwite. Mu gihe ikorwa rya sezon ya gatatu ryari ririmbanije ni nako byarushagaho kugenda bigaragara ko Kerry atwite, ku buryo byaje gutuma hagabanywa bitunguranye umubare w'ama episode yagombaga kugira, maze uva kuri episode 22 hakorwa izigera kuri 18 gusa. Si nibyo gusa kuko no muri izo 18 harimo aho byagiye bisaba ko bamwambika cyane amakoti maremare bakunze kwita manto kugira ngo byibura bitagaragara ko atwite. Aha byanasabye ko hazanwa inararibonye mu bijyanye no kwambika abadamu badashaka kugaragaza ko batwite. Si nibyo gusa kuko no mu ifatwa ry'amashusho ahanini hagendaga hafatwa amashusho yo muri rusange hakirindwa gufata amashusho yegereye cyane kugira ngo bitagaragara. Ndese ibintu nk'ibi byabayeho ni yitwa Once Upon a Time. Gusa aho bisa n'ibyagenze neza kuko mu gihe witwa Godwin yari atwite abanditsi b'iyi seri biyemeje gufata umwanzuro wo guhindura inkuru noneho naho akagaragara atwite. Ntibyagoranye rero kuko nubwo mu buzima busanzwe yari atwite no mu nkuru ya filime ni nako byari bimeze, ku buryo atigeze anahagarara gukina kugeza nubwo yibarukaga umwana we bikanajyanishwa no mu nkuru ya filime ubwayo. Prison Break aha naho byarabaye mu gihe witwa Sarah Wayne Carries unakina n'undi yitwa Sarah muri iyo filme nawe yaje gusama mu buzima busanzwe. Aha ni mu gihe seri yari igeze muri sezon yayo ya gatatu ku buryo byaje no kugorana dore ko mu nkuru yayo umudamu atagomba kugaragara atwite kandi mu buzima busanzwe byari bitagiye kugenda bigaragara. Mezi rero ya mbere yabashije kugenda kina bitagaragara ariko bigeze aho abanditsi baza guhindura amwe mu masene maze avanwamo kugeza naho mu nkuru ya filime benze kumwicabura gato. Gusa nyuma yo gukurwa mu nkuru ya filime gutyo abafana ntibyabanyuze kugeza naho ibyifuzo byabo byaje kumvwa maze yasubizwamo muri sezon ya kane yayo. Kenshi na kenshi gutwita mu buzima busanzwe kw'abakinnyikazi ba filime bituma abanditsi b'inkuru zazo bahindura byinshi. Urundi rugero rwamenyekanye cyane ni muri seri yitwa Alias. Umukinnyikazi Jennifer Garner mu gihe yasamaga inda y'umwana we wa mbere byaje guteza ikibazo mu ikorwa ry'iyo filime yari igeze muri sezon yayo ya gatanu ari nayo yagombaga kuba iya nyuma. Kubera umukinnyikazi Jennifer Garner ari we wari umukinnyikazi w'ibanze wayo byasabye ko bahindura inkuru maze no muri filime biba ngombwa ko atwita kugira ngo babijyanishe no mu buzima busanzwe ajye abona uko akina badahishe cyane inda. Ku rundi ruhande ariko nubwo byasaga naho bigiye mu buryo hari amasene menshi atari agishoboye gukina dore ko iyo filime iri mu bwoko bwa action cyangwa zimwe ziba ziganjemo imirwano. Byasabye rero ko ashaka umukaskadero uzajya umukinira ayo masene ariwe witwa Retro maze rero rero birangira bayikinnye ari babiri n'inkuru ubwayo irahinduka ukurikije uko yari yaranditswe. Iyitwa How I Met Your Mother mu gihe bari bageze mu ikorwa rya sezon ya kane yayo byaje guhindura isura bitewe n'uko abakinnyikazi babiri bayo bose baje gutwita mu buzima busanzwe kandi nta byari byarapanzwe mu nkuru yayo ko bazagaragara batwite. Ibi rero byatumye abakoraga iyi filime bashyiramo impinduka nyinshi gusa ku buryo bugoranye bitewe noneho n'uko bitari uguhindura iby'umuntu umwe ahubwo bari babiri aribo Alison Hangan ndetse n'uwitwa Kobe. Bitewe rero n'uko ikorwa rya filime itari guhagarara umwe mu nkuru ya filime yaje kugenda akunda kugaragazwa rye cyane byagombaga gutuma azahita byibuha noneho abakurikiraga ntibasobanukirwe kuko kugenda yiyongera ari uko yari atwite mu buzima busanzwe. Undi nawe mu gihe inda yari itangiye kugenda igaragara cyane mu nkuru ya filime yaje kuvanwamo binyuze ko ngo yari yarakariye bagenzi be noneho agafata umwanzuro wo kumara igihe ataza kubareba
byumvikana ko byari bise bimuha umwanya wo kujya kubyara abakurikiraga iyo filime badasobanukiye ibyari byo kandi nayo idahagaze gutwita ko abakinnyi ba filime mu gihe bari mu ikorwa rya filime ibi ni ibintu bikunze kubaho cyane ariko ku rundi ruhande bigakazi katoroshye ikipe iri mu ikorwa ryayo cyane cyane abanditsi kenshi na kenshi bisaba no guhindura inkuru kugira ngo babijyanishe ariko abantu batamenye mu by'ukuri impamvu yabyo iyo mwabiteguriwe ndetse mnabigezwaho na DJ Innocent mukomeze kunogerwa n'ikiganiro